Nongeye kubasuhuza mwese bakunzi ba Mwarimu Show TV. Uyu ni wa mwanya mwiza wacu ku kiganiro tuvuga ku buzima. Ese waba warigeze wumva akamaro ka tungurusumu ku buzima bwa muntu? Niba utarigeze ubyumva, uyu niwo mwanya kugira ngo ubimenye unabisobanukirwe, cyangwa se niba warabyumvise ongera ubyumve neza kugira ngo umenye akamaro ka tungurusumu. Tungurusumu ikiribwa gifite akamaro gakomeye cyane mu buzima bwa muntu. Ese waba uri mushyashya kuri channel yacu? Ndagusaba gukora subscribe, kanda like niba udushyigikiye, kanda share usangize inshuti n'abavandimwe bawe. Abahanga mu by'ubuzima batubwira ko tungurusumu ishobora kuvura indwara zitandukanye mu mubiri wa muntu, kandi ko tungurusumu ishobora gutuma ingingo zitandukanye zikora neza. Tugiye kurebera hamwe uburyo tungurusumu yakoreshwa neza ndetse n'umumaro ifitiye umubiri wacu. Bivugwa ko hashize imyaka myinshi cyane tungurusumu ikoreshwa cyane cyane, ikaba yarakoreshwaga n'Abanyamisiri, aho bivugwa ko tungurusumu yagaburirwaga abacakara mu Misiri kugira ngo bagire imbaraga zo kubaka piramide. Tungurusumu ni ikiribwa kiri mu bwoko bw'ibitunguru. Abahanga batubwira ko tungurusumu yiganjemo ibinyabutabire bizwi mu ndimi z'amahanga nka antibiyotike, byica udukoko dutandukanye ndetse bikongera n'ubwirinzi bw'umubiri. Abahanga mu by'ubuzima batubwira ko kurya tungurusumu buri munsi aba ari igikorwa cyiza uba urimo kwikorera, kuko uba urimo kongera ubudahangarwa bw'umubiri, ukongera ubushobozi bw'umubiri mu kurwanya indwara ziterwa na za mikorobe. Abahanga mu mirire batubwira ko tungurusumu ifite akamaro gakomeye cyane mu mubiri wa muntu, kuko ibinyabuzima bibamo bifite ubushobozi bwo kugabanya umuvuduko w'amaraso, kugabanya cholesterol mbi mu mubiri, kurwanya kanseri no kurwanya indwara z'umutima. Ubushakashatsi bwagaragaje ko tungurusumu ifite ubushobozi bwo kwica udukoko two mu bwoko bwa bagiteri kurusha penicilline ndetse na tetracycline, imiti isanzwe ikoreshwa mu kwica utwo dukoko. Ibi ni bimwe mu byo twaguteguriye ku byiza bya tungurusumu. Urasabwa kugumana natwe mu kiganiro cyacu twiharira ku buzima. Murakoze.